Abaturage banyuranye bavuga ko bagereranyije n'uko batangiriye kuri bike bakabasha gutera imbere. Buri muturage wese ushoboye gukora mu Rwanda yakwivana mu bukene kandi kwiterambere abanyarwanda bagezeho rigaragarira amaso. Njye mbona ubuzima bwanjye buhinduka kimwe n'ubwo abanyarwanda muri rusange. Ugiye kureba aho u Rwanda rwavuye naho rugeze ubu ngubu ni ibintu bigaragarira buri wese. Ni ibintu buri wese yabasha kureba kuko bigaragarira buri wese iterambere ryageze ahantu henshi. Natanga nk'urugero nk'umuriro uba ahantu henshi kubigendanye n'umuriro w'amashanyarazi abantu henshi baracana neza naho bitaragera ndizera ko bizahagera amazi meza abantu barayanywa ndumva rero ngiye ibintu bigenda neza muri rusange urebye naho u Rwanda rwa ruri naho rugeze kandi mbona byinshi bizakomeza kugenda neza ubu twatangiye ufite utuntu dukeya telefone imwe accessoire imwe byireshatu ariko umuntu agenda azamuka kugera ubwo ashobora no kugera kuri ahagarira brand runaka Rwanda mu Bushinwa tukayireprezenta hano mu Rwanda niko zihagarara hano mu Rwanda urumva ni intambwe ikomeye guhagarira uruganda rundi ko ruhagarira mu kindi gihugu ni urumva ni iterambere umuntu yarageze kwifite intego ufite umurongo ugenderaho n'uburyo leta dushyigikira n'uburyo leta agenda iduha support nyinshi zitandukanye umuntu agenda azamuka kireka iyo kugitsi cyawe rero winaniwe naho ubundi umuntu ufite umurongo muzima ashobora kugera ku iterambere yifuza iterambere ry'imibereho n'ubukungu bw'abaturage rinagarukwaho n'impuguke mu bukungu Dr. Bihira Canisius unanenga abashidikanya ku mibare u Rwanda rutangaza haba hari impuguke za banki y'isi yose na n'ikigega mpuzamahanga kirebana n'amafaranga icyo bita Fonds Monetaire International ni ukuvuga ko rero iyo bariye bashatse kudusebya nk'u Rwanda nizo mpuguke baba barimo kuzisebya barabyibagirwa ko barimo kuzisebya kuko nta gihugu na kimwe zitabamo ngo zikurikirane uko ubukungu bugenda neza kiriya cyemezo rero banki y'isi yose yafashe ni icyemezo cyiza kandi kirasobanura uko ubukungu bwagiye bugenda kuko ntabwo ubukungu bw'u Rwanda buzamuka ngo tubone amanota harimo ikintu cy'urujijo cyangwa ikintu cyo guhishanya ni ibintu bikorerwa habona kandi bigaragara n'ibimenyetso birahari Umuyobozi mukuru w'ikigo kibarurishami bari mu Rwanda Yusufu Murangwa asobanura ko ubushakashatsi bukorwa mu Rwanda bushingira ku bipimo byizewe ukanagenzurwa n'impuguke zo ku rwego mpuzamahanga yongera ko kuba banki y'isi yamaganye abashidikanya kuri ubwo bushakashatsi nabyo hari ikindi bivuze mu by'ukuri iyo raporo tayakiriye neza kandi igaragaza ibintu bibiri icya mbere igaragaza ko ko dufitanye imikoranire myiza na banki y'isi mu buryo dukora ubushakashatsi icya kabiri ikagaragaza ko ibyo abatuvuguruza bavuga ko atari byo ko nta shingiro bifite Perezida wa Repubulika Paul Kagame ubwo yahuraga n'urubyiruko muri gahunda ya Meet the President yagarutse kuri iyi ngingo y'abahakana iterambere ry'u Rwanda bakavuga ko ruhimba imibare yava mu cyiciro cy'ubukene What he meant was Rwanda Icyo wanditse inkuru yashakaga kuvuga ngo ni uko u Rwanda ruhimba imibare kugira ngo rwerekane ko ibintu birimo kugenda neza kandi atari ukuri. Uyu wari umutwe w'inkuru. Icya mbere na mbere nakwifuje kugira imibare yahura n'umurongo wanjye kuko nzi neza ko umurongo wanjye ari wo mwiza. Because my line, I'm convinced, is a good one. But at the same time, I bet with anyone that there is actually nothing. Ariko ibijyanye n'ibyo. Natega n'uwari we wese ko nta kintu na kimwe cy'ikinyoma cyangwa cy'igihimbano cyangwa kigoretse kirebana n'iterambere turimo kugeraho nta ukwiriye kubyibazaho about the progress we are making there's no question about it If anyone is saying that we still habaye hari umuntu uvuga ko tugifite ibibazo byo gukemura uwo wafite ukuri kuko mufite ibibazo byinshi mukwiriye gukemura ibyo nta kibazo nabigiraho haracyari imbogamizi tugomba guhangana nazo kandi turimo guhangana nazo kandi tuzakomeza guhangana nazo we are dealing with them
and we will deal with them. Kuri ubu mu Rwanda hamaze gukorwa ubushakashatsi inshuro eshanu ku buzima n'imibereho y'ingo. Ubwa mbere bwakozwe mu mwaka wa 2021 bwagaragaje ko ubukene bwari ku kigero cya 59% mu 2006, ubukene bwagabanutseho 2%, naho 2011 bugabanukaho 12%, aho icyo gihe 1,000,000 y'abanyarwanda yavuye mu bukene. 2014 ubukene bwagabanutseho 6%, 2017 ubushakashatsi bwagaragaje ko ubukene bwagabanutseho 0.9% gusa. Bienvenue dame tous, televiziyo y'u Rwanda i Kigali.